bishobora kukubaho ku munsi umwe ubyuka mu gitondo ugakaraba ukambara neza ugasohoka iwawe ugatega bisi ufite aho ugiye, ariko muri iyo bisi ugahuriramo n'umukobwa cyangwa se umusore mukabonana ku nshuro ya mbere, mukaganira, mugahererekanya nimero za telefoni, mugatangira kujya muvugana, mukamenyana, bikazarangira mushyingiranywe mukazabana karamata. Birashoboka kandi ko mu nzira urimo ugenda ushobora kunyura munsi y'igiti, ishami ryacyo rigahanuka rikakwitura mu mutwe rikagukomeretsa, bakakwihutana kwa muganga. Wagera mu cyumba cy'indembe ukahurira n'undi murwayi w'umukobwa cyangwa se w'umuhungu, mukamenyana, mugakundana, mukazashyingiranwa. Gusa nanone birashoboka ko iryo shami ry'igiti ryagukomeretsa bakakujyana kwa muganga. Mu kukuvura abaganga bakagusangamo kanseri y'ubwonko, ugatangira imiti, ubwo bikarangira ukize byose byarahereye ku ishami ry'igiti ryagukomerekeje mu mutwe. Ndabasuhuje, nitwa Ismael Mwanafunzi. Ibi bintu byose mvuze bishobora kukubaho ni impurirane zizana cyangwa bizatubaho byose muri ubu buzima biba bifite aho byanditse n'inzira bizanyuramo ndetse n'igihe bizatuberaho. Ibintu bitugwirira bikaza bikabaho utabigizemo uruhare, utazi impamvu bibayeho, rimwe na rimwe bikaba guhurirana kw'ibintu icyarimwe, ni amahirwe bikaba n'ibyago. Mu Gifaransa babyita le hasard. Abazi bya siyanse by'umwihariko imibare bavuga ko amahirwe n'ibyago bitabaho, ahubwo buri kintu kigira impamvu, kandi ushobora gusobanura intambwe ku yindi uko kibaho. No kunaga igiceri mu kirere kikamanuka kikaraga, ushobora kugena aho kiri bugwe kireba, niba ari ku kirangantego cyangwa se niba ari ku mubare. Hanyuma ibirebana n'ubutabera karemano, ibyo bita karma. Umuntu wagiriye abandi nabi bikarangira nawe ahuye n'ibyago bikomeye, bakavuga ko Imana imuhannye cyangwa se ko isi mwituye inabi yagize. Nibyo koko umuntu mubi ubana n'abandi nabi birangira ahuye n'akaga muri ubu buzima, akishyura ya nabi ye. Bigenda bite? Twese uko twakabaye, ibintu byose bitubaho tutari tubyiteze bidutera ubwoba bitewe n'uko biba bivuye mu mubare w'ibyo dushobora kugenzura no kugena. Kera iyo wajyaga kuzerera cyangwa se wakoze irindi kosa, iyo umubyeyi yagutonganyaga wagerekeranyaga intoki musumba zose ukayigereka kuri mukubita rukoko ngo ubwo wamuzinze ntabwo ari bugukubite. Iyo atagukubitaga wahitaga wumva ko ibyo bintu bikora. Cyangwa wakora ikosa ugataha washyize mu mufuko akantu bitaga nyiramudakubitwa ngo ako karatuma umubyeyi atagukubita. Ibi bintu birakora. Umunyabugenge Albert Einstein yigeze kuvuga ko Imana itagikorera ku mahirwe cyangwa impanuka. Kuri we nta kintu na kimwe kiba ku isi mu buryo bw'impanuka, ahubwo biri ku isi byose ndetse n'ibiba ku isi byose wabisobanura mu buryo bw'imibare, ku buryo buri kintu kigaragaza inzira kinyuramo ngo kibeho. Niba ibi ari uko bimeze, niba buri kintu ushobora gusobanura inzira kinyuramo ngo kibeho, ubwo dushobora kumenya ibizaba mu bihe biri imbere. Tubahe ikaze muri iki kiganiro. Ku itariki ya 11 y'ukwezi kwa 9 mu mwaka wa 2001, Leta Zunze Ubumwe za Amerika zibasiwe n'ibitero by'iterabwoba. Mu gihe cy'amasaha 2, abaterabwoba bagabye ibitero 4 ku mijyi ya Manhattan muri New York, Arlington muri Virginia na Shanksville muri Pennsylvania. Byaguyemo abantu 2,977. Muri bo 2,753 ni abaguye mu muturirwa wa World Trade Center i New York. Ku isaa 2:14 mu gitondo nibwo indege ya mbere yari yayobejwe n'abaterabwoba yagongeshejwe mu muturirwa wa World Trade Center. Urarindimuka, benshi mu bari bawurimo barapfa, abandi barakomereka. Saa 2:14 za mu gitondo. Mu bantu bakoreraga muri uyu muturirwa hari benshi barokotse kubera ko bari bataragera ku kazi muri ayo masaha ya saa 2. Bari bakererejwe n'impamvu zitandukanye. Bamwe bakererejwe n'umuvundo w'ibinyabiziga mu mihanda, abandi bakererezwa n'imirimo itandukanye yo mu rugo babanje gukora, abandi bakererezwa no kubanza kujyana abana ku mashuri, abandi bakererwa kubera ko bari baryamiriye, abandi bamwe muri bo bari bakiri mu mihanda batanya ngo bagere ku kazi bahangayikishijwe nuko bakererewe, ariko bakiri mu nzira bumva inkuru yuko abageze ku kazi badakererewe bose bapfuye. Muri make uko gukererwa kwabo kwarabarokoye. Umva inkuru nziza y'urukundo. Abantu babiri bahuriye muri bus i Kigali.
umuhungu n'umukobwa. Ntabwo bari baziranye, ariko bararebanye bahuza amaso, nyamara habura n'umwe watera intambwe ngo avugishe undi. Buri wese yageze aho aviramo, arasohoka aragenda, ntihagira n'ufata nimero y'undi. Buri wese yumvaga birangiriye aho, ndetse buri wese yahise yibagirwa undi. Gusa hashize umwaka umwe bongeye guhurira mu gitaramo cy'indirimbo i Bugande, i Kampala. Kuri iyi nshuro noneho baratinyutse baravugana, bahana nimero, batangira kujya baganira kugeza bateguye ubukwe. Nyuma y'imyaka myinshi babana nk'umugore n'umugabo, abo bantu barakibaza uburyo byikoze bagahura ubwa mbere, bagakundana ariko bagatinyana, ariko nyuma y'igihe bakongera guhura bisa naho umwe yakurikiraga undi. Bibaza niba byari byanditse ko bagomba kongera guhura. Abazi by'imibare hari ibyo bita stochastique. Uko ni ugufata ikintu cyabayeho mu buryo busa n'impanuka, aho nta muntu uzi impamvu yatumye kibaho, bagashaka kugishakira impamvu bakoresheje imibare. Mu magambo make ni ugukoresha imibare ukareba amahirwe cyangwa se ibyago bihari by'uko ikintu runaka gishobora kubaho. Mu yandi magambo, abanyamibare ibintu byose bashobora kubibara. Bashobora no kubara ingano y'amahirwe ahari y'uko ejo uzafata ifunguro rya mu gitondo. Nk'ubu aba banyamibare bakubwira ko kuba aba bantu babiri barahuriye muri bus i Kigali nta gitangaza kirimo, kubera ko bose bashobora kuba batuye i Kigali. Ikindi, kuba barongeye guhurira i Kampala nyuma y'umwaka umwe nuko Uganda ituranye n'u Rwanda, aho abaturage b'ibihugu byombi bagendererana. Niba abanyarwanda bajya muri Uganda, nta gitangaza kiri mu kuba abanyarwanda babiri bahurira muri Uganda, by'umwihariko i Kampala, kubera ko hari ahantu urubyiruko rwinshi ruri muri Kampala rushobora guhurira nk'ahabereye ibitaramo by'imiziki. Kuba barahuye nta gitangaza kirimo, niko bavuga. Abo ni abanyamibare babona ko kuba abantu bashyingiranywe uyu munsi barahuriye bwa mbere i Kigali bataziranye, nyuma bakongera guhurira i Bugande, ari ibintu udakwiye kwita amahirwe cyangwa se uruhurirane. Kuri bo buri kintu cyose wakibonera impamvu ukoresheje imibare. Wenda aba bantu tuba tubafiteho andi makuru, uko kongera guhura kwabo ntabwo byari kuba igitangaza cyane. Ariko se nk'ikintu kimwe kidasanzwe kiza kubabaho kandi mu bihe bitandukanye, wenda nk'iyaba bombi baza gukubitwa n'inkuba kandi mu bihe bitandukanye. Ibi noneho ntabwo twari kuvuga ko ari umwaka wa nyawo. Tukivuga ku nkuba, hari umugabo witwa Roy Cleveland Sylvane. Yari umurinzi wa parike ya Shenandoah muri Virginia. Niwe muntu wakubiswe n'inkuba inshuro nyinshi mu buzima bwe kandi akarokoka. Inkuba yamukubise inshuro 7. Bari baramuhimbye umurinda nkuba. Inkuba ya mbere yamukubise ku kuguru mu 1942. Ku zindi nshuro zakurikiyeho, inkuba yamukubitiye mu modoka agenda yamanuye ikirahuri mu 1969. Hashize umwaka yongera kumukubitira iwe mu rugo mu 1970. Mu 1972 inkuba yongeye kumukubitira muri parike ya Shenandoah ari mu kazi. Nyuma y'umwaka mu 1973 nabwo inkuba yamukubise ari mu kazi muri parike. Inkuba yongeye kumukubita mu 1976, yongera kumusubira mu 1977 ubwo yari arimo kuroba. Inyinshi muri izi nshuro bamujyanaga kwa muganga bakamuvura agakira agataha. Umwaka utaha abantu bakongera kumva ngo inkuba yongeye kumukubita. Ibi nibi byamuviriyemo kwitwa umurinda nkuba. Muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ibyago byo gukubitwa n'inkuba ku muntu uwo ari we wese ni 1 kuri miliyoni n'ibihumbi 200 ku mwaka. Ibyago byo gukubitwa n'inkuba ku muntu uwo ari we wese mu buzima bwose ni 1 ku bihumbi 15,300. Hanyuma ibyago by'uko umuntu umwe yakubitwa n'inkuba inshuro 7 ni 1 kuri quintillion 5. Quintillion 5 ni ukwandika 5 n'amazeru 30. Iyi mibare nayo ibarwa n'abanyamibare. Turabizi ko inkuba ijya gukubita umuntu ntawe yabibwiye, ariko bazi ibyago bifite byo gukubitwa n'inkuba. Ni gute ibyago bya 1 kuri quintillion 5 biba ku muntu umwe? Kuri iyi nshuro nanone wabyita umwaka. Nicolas Gauvry ni umuhanga mu mibare, akaba n'impuguke mu yigamitekerereze. Ari mu bavuga ko nta mwaka ubaho, ko nta mahirwe abaho, ko ahubwo ibintu byose wabibonera igisobanuro ukoresheje imibare. Ibyo bishingiye ku byo bita itegeko ry'imibare minini. Itegeko ry'imibare minini rivuga ko uramutse ukoze ikintu ukagisubiramo inshuro zitabarika, birangira icyo kintu kigize ijanisha runaka rigaragaza ko ibyo mutakekaga bishobora kubaho. Ibi bisobanuye ko buri kintu cyose utekereza ko kidashoboka gifite amahirwe yo gushoboka.
bitewe no gusubiramo inshuro nyinshi inzira zikiganishaho. Nk'urugero, abanyamibare bavuga ko inkende iramutse igiye kuri mudasobwa igatangira gukandakanda kuri ariya matushe bakandaho bandika, ibyo iyo nkende ikabikora idahagarara kuva ibayeho kugera igihe kitazwi, ngo byazarangira iyo nkende yanditse Bibiliya yose uko yakabaye itarimo ikosa na rimwe. Ni ukuvuga ko mu by'iyo nkende yakwandika washakishamo amagambo wagenda wegeranya akaba yavamo igitabo nka Bibiliya. Umuntu yigeze gutelefona, telefone yawe igasona neza wari urimo kumutekereza, cyangwa ngo agutelefone mu gihe nawe wari urimo gushaka nimero ye ngo umuhamagare kandi mutanaherukaga kuvugana. Imibare ishobora kwifashishwa mu kumenya ibintu bifite amahirwe cyangwa se ibyago byo kuzatubaho, ariko ntabwo iyo mibare igaragaza niba ibyo bintu bizatubaho ejo cyangwa mu mwaka utaha. Abanyamibare bavuga ko ukoresheje imibare ushobora kumenya byinshi mu bintu bitaraba ariko bizabaho. Babihera ku buvumbuzi bw'umunyamibare akaba n'umunyabugenge w'umwongereza Sir Isaac Newton. Uyu mu kinyejana cya 17 yavumbuye ko urubuto ruva mu giti rugahanuka rukagwa hasi bitewe n'ingufu za rukuruzi zikurura ibindi bintu byose biri mu isanzure birimo n'imibumbe. Iyo bitaba izo ngufu, avoka yashoboraga kugiva mu giti aho kumanuka hasi, ahubwo ikazamuka ikigira mu kirere. Ubu ni ubuvumbuzi bwahinduye uburyo tubona iyi si. Amategeko y'ubugenge yavumbuye ya Newton agaragaza ko buri kintu cyose kiba ku isi uba ushobora kumenya ko kizabaho mbere y'uko kibaho. Icyo bigusaba gusa ni ukubanza kumenya uko ibintu bimeze aka kanya. Iyo uzi uko ibintu bimeze aka kanya, bigufasha gukurikira inzira za nyazo z'imibare, bityo ukaba wamenya buri kintu kiri hafi kubaho. Stefan Klein ni umunyamakuru ukora inkuru z'ubumenyi akaba n'umwanditsi. Ibi yavugaga nibyo baheraho bareba umubare w'abatuye igihugu, ubundi bakabara imibare ngo ubwo muri icyo gihugu buri mugore afite ubushobozi bwo kubyara umubare w'abana runaka, ngo ubwo mu myaka 10 iki gihugu kizaba gituwe n'abantu bangana uko. Aha niho bahera bamenya ngo buri munyarwanda afite icyizere cyo kubaho imyaka 70. Mu mwaka w'1814 umuhanga w'umufaransa witwaga Pierre Simon de Laplace wigeze no kuba minisitiri w'umutekano ari mu bazanye cyitwa determinisme. Iri ni ihame rivuga ko ibikorwa byose bikorwa n'abantu hano ku isi bifitanye isano ku buryo buri kimwe kibaho kubera ko habayeho ikindi. Ni ukuvuga ko buri kintu cyose kiba ku isi gikozwe n'abantu, inkomoko yacyo ibituruka ku bindi bikorwa byakibanjirije. Ni ukuvuga ko niba uzapfa ejo, ni uko hari impamvu zizatuma upfa. Birashoboka ko utanapfa. Ibi nibyo bita determinisme, bikaba ikinyuranyo cy'ibyitwa fatalisme. Muri ibi bita fatalisme bwo bavuga ko niba uzapfa ejo, ubwo n'ejo ugomba gupfa nyine. Nubwo uyu munsi wasimbuka inzu ukikubita hasi, ntabwo wapfa ejo hataragera. Kubirebana na determinisme, aho buri kintu kibaho kubera impamvu kandi ikaba impamvu ushobora kubara mu mibare, umwana wagiye kuzerera yataha agafata nyiramudakubitwa akayishyira mu mufuko ngo ababyeyi be bataza kumukubita. Ashobora kugera mu rugo agasanga hari abashyitsi, umubyeyi akanga kumukubitira imbere y'abashyitsi. Abashyitsi bagatinda gutaha, bakaza kugenda umubyeyi yagiye mu bindi bitekerezo ntabakimukubise. Uwo mwana azamara igihe kinini cyane azi ko nyiramudakubitwa ikora koko, kandi mu by'ukuri cyamukijije n'abashyitsi. Ko siyansi ikomeza gutera imbere, igakomeza gushimangira ko ibintu byose biba ku isi ushobora kubimenya mbere y'uko biba, kandi byanabuka ukamenya impamvu byabayeho, ubwo bivuze ko nta mahirwe abaho, ko nta n'umwaka ubaho. Mu mupira w'amaguru, mbere y'uko amakipe abiri atangira gukina, babanza kureba ngo ni iyihe kipe igiye kubanza mu yahe mazamu. Buri mukapitene ahitamo uruhande igiceri kiri bugwemo niba gitera hejuru, niba kigwa kireba ku kirangantego cyangwa se niba kigwa kireba ahanditse imibare. Ibi nabyo ushobora kubigena ukagena aho igiceri kiri bugwe kireba. Mu mwaka w'1968 habaye irushanwa ry'umupira w'amaguru rihuza amakipe y'ibihugu byo mu Burayi ryitwa Euro. Mu gushaka tike ya kimwe cya kabiri kirangiza, Ubutaliyani bwakinnye na Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete. Barakina habura utsinda. Iminota irangira banganya ubusa ku busa. Ibi byatumye uyu mukino bawongerera iminota 30 ari byo bita prolongation, nayo irangira nta utsinze. Iki gihe ibyitwa tir au but cyangwa se penalty ntabwo byabagaho. Iyo umukino warangiraga gutya, umusifuzi yafataga igiceri akakinaga nka kumwe babigenza mu gutoranya amazamu.
umukapiteni wahitagamo uruhande igiceri kiri bugweho kikagwa koko, ubwo ekipe ye niyo yabaga itsinze. Barabikoze. Ubutaliyani buratsinda bugera ku mukino wa nyuma, bunatwara igikombe cy'Uburayi. Kuba igiceri barakinaze kikagwa ku ruhande Ubutaliyani bwahisemo ni amahirwe, cyangwa birashoboka no kukinaga kikagwa ku ruhande uwakinaza ashaka. Umva igisubizo cya Libby Hini, uyu ni umuhanga mu by'ubugenge. The coin is a relatively simple system. Igiceri ni ikintu gikozwe n'amamiliyoni menshi ya za atome, cyubatse mu buryo gikomeye. Iyo kinaze mu kirere rero, uruhande kiri bugweho rugenwa n'umuvuduko wakinaganye, uburyo ikiganza cyawe cyari kimeze ubwo wakinagaga, kandi bigaterwa n'intera cyagezemo ubwo wakinagaga hejuru. Umuntu uzi ibi byose rero ashobora kunaga igiceri mu kirere azi neza uruhande kiri bugwe kirebamo. Ubwo bivuze ko gutera igiceri rero umuntu yakora ku buryo bitazamo amahirwe, ahubwo bikagenda uko abishaka. Ibyitwa amahirwe cyangwa se ibyago ni ibintu bibaho nta mpamvu izwi yabiteye. Ni ibintu byose bibaho ukabona ntiwashoboraga kubikeka, atari uko ubushobozi bwawe bwo gutekereza ari buke, ahubwo ari uko nta n'undi wabibonera igisobanuro. Kuba ahantu habi mu gihe kibi. Igihe urambiwe kwicara mu rugo ugasohoka ukajya guhagarara ku muhanda ntacyo hakora, ugahagarara imbere y'inzu ishaje yenda kugwa ariko utabizi, iyo nzu ikaza kukugwira ugakomereka cyangwa ukanapfa. Ibi ni ukuba ahantu habi mu gihe kibi. Buri wese muri twe afite mu mutwe we uburyo atekereza ko isi ikwiye kubaho. Buri wese yifitemo ubushake bwo kumenya uko buri kintu gikwiye kugenda. Iyo bitagenze uko kandi watekereza impamvu yabiteye ukayibura, uvuga ko ari amahirwe cyangwa se ibyago. Dore icyo bisobanuye. Ba bantu twavuzeho kare bahuriye muri bus i Kigali, ubwo bahuraga bwa mbere buri wese akabona undi akumva aramukunze, ariko bikarangira batavuganye. Buri wese muri bo yasohotse mu modoka arataha. Mu mutwe we yarazi ko wa muntu yabonye muri bus hari ahantu ari kuri iyi si, ariko ko batazongera guhura. Hanyuma nyuma y'umwaka umwe ubwo bahuriraga muri Uganda, bya bindi bari barishyizemo by'uko batazongera kubonana byahise bipfa. Barabonana, babona ko bibeshye. Umubiri wabo wari waramaze kwishyiramo ko batazongera kubonana, ntabwo wagize ubushobozi bwo guhita wiyumvisha uburyo wibeshye. Ubwonko bwabo bwari bwaramaze gufata umwanzuro w'uko batazongera kubonana. Ubwo babonanaga ntabwo ubwonko bwabo bwahise buhindura icyo gitekerezo ngo bwumve ko ibyo ari ibintu bishoboka, kuko Uganda n'u Rwanda bituranye kandi ko abantu bose bashobora kuva hamwe bakajya ahandi bakanahura. Niyo mpamvu babifashe nk'igitangaza. Birasa naho kubona ko ibintu ari amahirwe cyangwa se ibyago bituruka ku bwonko bwacu bwirengagiza amakuru amwe n'amwe, bikabuza gutekereza cyane ngo bushyire mu gaciro. Tekereza igihe waba urimo kugenda mu ishyamba, maze mu kanya gato mu buryo utari witeguye ukumva urusaku ruvuga gutya. Bishobora kuba ishami ry'igiti rihanutse rikagwa hasi. Ibyo ni ibintu bisanzwe. Gusa bishobora no kukubera ibibazo bikomeye cyane igihe wakwishyiramo ko urwo rusaku ruturutse ku ishami ry'igiti rihanutse, nyamara ahubwo ari inyamaswa y'inkazi kandi ishonje cyane ikuri inyuma. Ubwonko bwacu buhitamo ko kumvisha ko iryo jwi ari iry'ishami rihanutse mu giti, kubera ko bufite inshingano zo kugucungira umutekano. Uhindukira ugiye kureba icyo ari cyo, ukabona ishami rihanutse, ariko ako kanya ugatekereza ikirihanuye, kubera ko ubwonko bushaka kwegeranya amakuru yose mu kanya nk'ako guhumbya kugira ngo ufate icyemezo gishobora kugukiza. Ibyo ubwonko bwacu bukora byose buba bugamije kuturinda, usibye ko rimwe na rimwe nabwo bukabya. Abazi amateka ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika bafite urutonde rw'ibintu by'impurirane byabayeho ku baperezida bayoboye iki gihugu, aribo perezida wa 16 Abraham Lincoln ndetse na perezida wa 35 John Fitzgerald Kennedy. John F. Kennedy yishwe arashwe isasu mu mutwe. Abraham Lincoln nawe yapfuye arashwe isasu mu mutwe. Izina Lincoln rigizwe n'inyuguti 7. Izina Kennedy naryo rigizwe n'inyuguti 7. Uwishe Abraham Lincoln yitwaga John Wilkes Booth, ni izina rigizwe n'inyuguti 15. Uwishe Kennedy we yitwaga Lee Harvey Oswald, naryo ni izina rigizwe n'inyuguti 15. Abraham Lincoln yishwe ari kuwa 5. John Kennedy nawe yishwe ari kuwa 5.
uwishe Lincoln yamurashe isasu mu mutwe ariko amuturutse inyuma. uwishe Kennedy nawe yamurashe isasu mu mutwe ariko amuturutse inyuma. Abraham Lincoln yatorewe kujya mu nteko ishinga amategeko mu 1846. Kennedy nawe yatorewe kujya mu nteko ishinga amategeko mu 1946. Lincoln yatorewe kuba perezida mu 1860. Kennedy yatorewe kuba perezida mu 1960. Lincoln yarasiwe muri sale yareberwagamo sinema yitwa Ford's Theater. Kennedy we bamurashe ari mu modoka yo mu bwoko bwa Ford Lincoln. uwarashe Lincoln yahise asohoka muri iyo sale ya sinema bamufatira ahantu muri stock cyangwa muri entrepôt. uwarashe Kennedy we yamurashe ari ahantu muri stock cyangwa muri entrepôt, ahava amaze kumurasa ahungira muri sale ya sinema abari naho bamufatira. umunyamabanga wa John Kennedy yitwaga Evelyn Lincoln. abagabo bishe aba perezida bombi nabo bishwe mbere yuko bacibwa urubanza. Lincoln akimara kwicwa yasimbuwe na Andrew Johnson. Kennedy wakimara kwicwa yasimbuwe na Lyndon Johnson. Andrew Johnson wasimbuye Lincoln yari umudemokrate wo mu majyepfo y'igihugu wavutse mu 1808. Lyndon Johnson wasimbuye Kennedy nawe yari umudemokrate wo mu majyepfo y'igihugu wavutse mu 1908. Ibi nuguhurirana kw'ibintu gusa. Ja, wenn man das so hört, dann ubivuze utyo koko wakumva atari ibintu byahuriranye gusa, wakeka ko hari izindi mbaraga zibyihishe inyuma. Ariko ugomba no gutekereza ko abantu bahisemo bike cyane mu byo aba baperezida bahuriyeho. Twese turabizi neza ko hari ibindi bihumbi by'amakuru aba baperezida badahuje. Twavuga nk'umunsi w'icyumweru bavukiyeho, inyuguti ya mbere y'amazina y'ababyeyi babo, ndetse hari n'ibindi byinshi badahuje. der Vorname ihrer Mutter begonnen hat, die höchstwahrscheinlich nicht zusammenpassen. Ishami ry'igiti rikuguye mu mutwe rikagukomeretsa, wavuga ko wahuye n'umwaku, ariko bakugejeje kwa muganga bakagusangamo kanseri, wavuga ko ari amahirwe wagize ishami rikagukomeretsa ukajya kwa muganga bakagupima bakabona iyo ndwara bakakuvura. Ese kutagira ibisobanuro ku kintu runaka byaba ari byo bituma tuvuga ko ari amahirwe, umwaku, ibyago cyangwa umugisha? Buri gikorwa kizana n'ingaruka zacyo. Hari ababyizera uko. Nta gikorwa kiba ngo kigende gutyo gusa kitagize ingaruka cyangwa umusaruro gitanga. Bidatandukanye na rya tegeko rya Newton mu bugenge, aho ingufu za rukuruzi z'umubumbe zikurura ibiwuriho byose zibiganisha hagati mu mubumbe. Buri gikorwa dukora muri ubu buzima, ibitekerezo tugira byose bigira imbuto bizana. Izo mbuto zimwe ziza vuba, izindi zigafata igihe kinini mbere yo kuza. Abafite imyemerere bemera ko ibitubaho byose, byaba ibyo dushaka n'ibyo tudashaka, bituruka ku mbaraga ziremwa n'ibikorwa ndetse n'ibitekerezo byacu, byaba ibyo twakoze vuba aha cyangwa ibyo twakoze kera. Ibi nibyo bita karma. Aha niho bahera bavuga ko ibyo ukora buri munsi ndetse n'ibyo utekereza bigira ingaruka cyangwa se inyungu muri ubu buzima. Ibi byo bivuze ko nta mahirwe, umwaku cyangwa se ibyago bibaho. Nshuti bakunze mwadukurikiye, ikiganiro cya none nta tugisoreje. Twishimira ko mudasiba kudukurikira. Nitwa Ismael Mwanafunzi, ndabashimiye.